kimwe mu bintu yavuze byankoze ku mutima bigatuma nifuza kuganira nawe ho gatoya kuri ibyo bintu. Yavuze ati hari igihe ibikomere byanjye na bene wacu bijya bigeraho bikagira n'ingaruka ku mugabo wanjye. Sometimes nkumva nakwawukana nkagenda kandi nafite naho ndi bujye. Numvaga ko ngomba kuzashaka umugore w'imfubyi. Kubera igihiro impamvu yigeze afuhira mama wa nshuro zirenze imwe. Yabigarutseho yigeze afuhira mama wa nshuro zirenze imwe akabonera umutesi kubugiranyo ko akabona nta n'urukundo nta yarabisobanuye. Icyo gihe twaraga gute? Byagiye bibaho. Buriya ntago abantu benshi babizi, ariko nibyo bintu bya mbere bibaho bigora. Iyo aza kuba imfubyi idafite ibikomere ntacyo byari kumutwara. Ntabwo wigeze ugeraho wicuza impamvu wahisemo we kuko iyo situation itari nziza arimo ikugiraho ingaruka nkawe nk'umugabo? Nkimara kumenya ko afite ibyo bikomere, kuko maze kumenya ko ari imfubyi ya jenoside anabinkorera bwa mbere, twaricaye tubiganiraho, ahubwo natangiye kwiga kubana nabyo. Nk'umwana w'imfubyi yumvaga yuko kumpuza na basaza be badafite ikintu bamumariye bamumarira mu buzima bwe, badafite n'inama n'imwe bamugira, bishobora kuzatuma asenya urugo rwe. Yego. We agenda abirinda. Yego arambwira ati ndabafite, kandi nabwo Janvier mubwiye ukuntu yagiye abimbwira ibyo bintu biratangaje pe. Yatangiye ambwira ko afite umwe. Ejo avuka undi. Hashize iminsi atari ko buriya ni batatu. Yego. Nero se twabareba gute? Bihorere. Ndanakubwiza ukuri kw'Imana ko abakire benshi babayeho nabi nibo bakire b'abanyabuntu babaho. Aya nibo bakire b'abanyabuntu babaho. Cyane ko utarahura n'inkirabuheresha. Ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze, nimwe tubana umunsi ku wundi, nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5 kuri 5 ni 3D TV Rwanda. Nitwa Romeo Janvier, yitwa Papa Idi Hero, mu ba director beza dufite mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba n'umugabo w'ibitekerezo byagutse yaba muri sinema ndetse n'ubuzima bwa buri munsi. Hero, umeze neza? Meze neza, ndashima Imana n'abantu benshi. Idi wangana te? Idi damaze kuba umugabo arangize segonderi. Ageze segonderi. Ese muri filime mwandika iyo watangiranye umwana ukora continuity ye n'imyaka niba agenda bamo ku buryo bigenda na step kindi step? Ugomba kugenda ubihuza, kuko nk'abantu bagiye bari umuturanyi. Idi yakinnye ari umwana utangira muri primaire, n'uyu munsi aracyari umwana w'umunyeshuri nyine. Yego. Yego, ni muri zose cyangwa naho gusa? Iyo uzi neza ko filime yawe zamara igihe kirekire, utabikoze muri ubwo buryo nta bundi buryo wabikoramo. Ibaze ko tutarabona Sava. Biterwa nuko watangiye filime. Murana we yarabirebye abona icyiza ari ukomeza tukamwita buriya Papa Sava. Yego. Uramutse ufashe Sava ukamuzana muri Papa Sava, yego, wasanga ruta papa we. Gute? Tujyane ukuntu story iteye. Yego. Urebye ukuntu story iteye n'igihe iriya filime imaze, Sava yarakuze n'umugabo angana na se. Yego. Ugiye gukastinga Sava, wakastinga ndi kandi wabugendeye kuki? Ngiye gukastinga Sava, nta casting umwana ufite isura nk'iya mama Sava cyangwa Papa Sava, ngendeye kuri iki ku buryo na audience bireba ibona ko ari umwana wabo. Wamushyiramo izihe character wowe nk'umu director? Ndiye nk'umu director buriya ngiye gukastinga Sava, namugira akose buriya Papa Sava. Sava namugira umwana w'umuhanga, kandi babana namugira babana baba ari abahanga, usanga baba bashaka kuba bashapu mu bintu byose. Wa mwana nyine w'incyomotsi nyine umunyabwenge cyane.
kandi udatinya kuganira n'abantu bose. Wa mwana usanga afite nk'imyaka 15 ariko yaba ari kuganira n'umugabo w'imyaka 40 bakagana nk'aho ngo banganya imyaka. Yego. Kuki sinema nyarwanda mukunda kugira abakinnyi bamwe bahoraho? Nuko nta mafaranga bibamo. Ku buryo se niba ari Fabio rukina n'urugero kuko nta mafaranga arimo, niyo mpamvu akina muri projet yose igiye gusohoka. Arahiga kugira ngo arebe ko yabaho. Atagize projet nyinshi se yahita bivamo burundu akabireka. Niyo mpamvu akina mu yanjye, ejo agakina mu ya Kiramani, ejo agakina mu ya runaka kugira ngo agenda ahuza twa dufaranga tuva kuri buri filime, noneho akuremo akantu kazima. Niba byumvise noneho. Yego. Niyo mpamvu rero usanga abakinnyi bacu bahora ari bamwe. Hari kizese ko umukinnyi yakina muri projet wawe ngo iyi projet nyivanya amafaranga mufite, hari kizere mufite? Ntayo. Nta kuvuga ngo umukinnyi kinye muri projet imwe fati projet nyivanya amafaranga ku buryo kumamagara mu yindi projet bigusaba kuburemereje umuhunga. Abo bantu ntabo, ibyo bintu ntabyo dufite mu Rwanda. Ntabyo rwose. Nta muntu n'umwe ushobora gukina muri projet imwe ngo none avuye ngo iyo projet ngo ayikuyemo amafaranga ngo izamukiza abeho neza, wapi ntawe. Biterwa n'iki? Nta projet. Hiro biterwa n'iki? Ni isoko. Ko mukibyiruka nka muse mushaka miki? Icya mbere ni ukuba tubikunda. Icya kabiri ni ukuba dukorera abanyarwanda. Giye nkunda kuvuga ko ndi umukozi w'abanyarwanda. Kandi nka umukene wabo kuko ndi umukozi w'abanyarwanda ariko nabikeneyemo. Ndi umukozi w'abanyarwanda batampemba, ukorera ubuntu. Uri umustar ukennye? Ndi umustar ukennye. Ukennye cyane ariko wumve cyo bita gukena. Biva kukise ko tubabona ukinira Papa Idi cya gitaje wa murakibona. Dufite platform z'ubu. Ufite umugore mwiza aho yambaye rwose imyenda yawe y'abayisilamu, umukapo, ariko wamugani nanone iyo hanze uhuye n'umuntu afata isiyaka nka Papa Idi wo muri ya nyubako imeze kura n'ibifaranga. Nicyo kibazo nyine twe baba tubona mu isura yo muri filime. Hari nabo tujya duhura akambwira ati Papa Idi wowe ucuruza ibirayi umukire warakize. Akambwira ati Papa Idi nawe utega moto. Hanjye ntega moto. Iyi ndaziteka. None si ya modoka yawe gutya na gutya. Umuntu w'umukire ucuruza ibirayi. Yego. Abenshi nuko babibona. Kumira yabuze ibirayi byo kurya. Kandi bura 80% abantu bakina mu mafilime ari abakire, akenshi baba ari bo bakene. Kuberikira mu casting. Ugasanga ahubwo nyiri filime sha ufite n'amafaranga ari gukina n'umukozi wo mu rugo. Reba nka babamenya. Yego. Urebe boss wanjye Clapton, urebe ba Papa Sava, bakina ari abantu b'abakene bakabashuka ariko bakagenda bagafata nkanjye shawa. Hantu utanahura n'umuntu byibura ngo navuga ati umusaza ndagukunda reka ngwe byahatari yaramemukise gusa yakugize umuntu utari nangize umuntu utari utanahura n'umuntu wavuga ati bro ndagukunda reka ngwe bitana akahita avuga ati bitana sinaye mwabimbazi yabara musuzugura ibirayi nabanyisuzugura kandi bro nizirika gashumi munda. Nibyo nibyo bibazo tugira muri sinema nta bindi. Yego. Ubushize wambwiye ko washishikariza umuntu kuza muri sinema n'umwana wa mufata akaboko amuzana muri sinema, nibyo bitegerezo gifitana n'ubu ngubu. Yego, iyo niyo gahunda yanjye kubera ko n'abantu babizi nazamuye abantu benshi nafashe ukuboko rwose. Kandi iyo gahunda urabizi kuva na kera tuganira hariya bwa mbere duhura ni kera nkaryarira ni 2018 yego. Ni ya gahunda no gufata ukuboko mukazamuka mukazamukana ubwo umunsi byaryoshye imbuga nkoranyambaga zacu zikinjiza tuzacuruza amafaranga aboneke. Kuba bahavuye yarabaye nkuretse filime akajya mu by'ubuhanuzi mwahombye iki nkamwe mu Rwanda rwa sinema? Twahombye wenda ntago nabona ko yabitangaje ko yabiretse ariko niko amayera bagaragara. Nyine ikigaragara yarabiretse nagakiri wabahavu yabaye umukozi w'Imana. Twahombye umukinnyi mwiza w'umuhanga, ikindi twahombye umuproducer. Urumva filime ze hari abana benshi zafashaga kuzamura impano, hari abana benshi zafashaga byibura yabanagiyeyo n'ibyo bihumbi bingahe akabitahana ariko nta kiri kubibona. Urumva rero twahombye umuboss. Yego. Umusobanuro gute mu magambo make y'abahavu?
ku bijyanye n'impano ariko Bahavu ni umuntu udasanzwe. Icya mbere ni umumama ubona ko areba kure, we ntabwo impano ye igarukira hafi. Ni wa muntu nyine ushobora kureberaho ukaba wavuga uti byibura ndamutse nkoze nk'uyu mumama hari ahantu nagera. Iyo ubirebye ubona ari umwe mu bantu nyine bagiye bagaragaza uburyo kuba uri umugore ushobora gukora filime yawe abantu bakayireba bakayikunda. Ibyagiye bigaragara ko kuba uri umugore ushobora kwiyitaho ugasa neza ugahumura. Byagiye bigaragara ko kuba uri umugore ushobora guhagarara mu bagabo nyine ukavuga, ukagira abantu bagukunda kandi ukagira n'abantu wigisha uko bagomba kubaho. Ntekereza ko filime za Bahavu 80% ubona ari umuntu nyine w'umumama mwiza, wabwira uti ni ukuri kw'Imana mfite ibibazo akagutabara, wavuga uti nshaka kumvugira ibintu runaka akakuvugira, kandi koko niko ari. Yego, nabonye Dumba yapostinze mu nshuti wawe, ubwo navuga Soara, ati yagiye kwibagisha Nigeria. None rije naryo ryarahengamenye, ati amafoto kujya utwereka iyi ngiyi yonyine watweretse n'ibindi. Adutemo n'amafaranga yo kujya kwibagisha kandi ukavuga ko mukenye muri sinema. Adutemo n'akavideo bari kumubaga azenguruka turebe. Ako rero hari ibintu abantu giye buri areka nkubwire, ntago nahamya ko umuntu bamubaze nta video nigeze mbona bamubaga. Yego, ashobora no gukora siporo bigakunda. Hari n'uburyo bwa massage ukora ukagabanya ibinure ku gice runaka ushaka. Hari n'imiti ushobora kwisiga hasi bigakunda. Birashoboka ko watera kuri utibagishije kandi wasanga ari na siporo, rega nabyo birashoboka kuko Sora ndamuza akunda gukora siporo cyane. Yego, ariko ntabwo ariko yarateye. Ntabwo ariko yarateye. Kandi abaye yaranibagishije ni uburyo bwiza bwe yahisemo bwo kugira ngo abeho neza. Kandi buriya reka nkubwize ukuri Janvier, nuko abakobwa benshi b'iki gihe nta bushobozi ubundi bakwibagisha. Uramutse uvuze ngo hano hari ivuriro ribagira umukobwa kuri mituweli. Yego, Claudine yaba yagezeyo, Daforoza ndiyo, Suzana nawe yaje, bajya bemera bakamara n'amezi 3 bahagaze ku murongo batawuvaho, akeneye kwibagisha gusa, afite akanashaka gusura ku mubiri we kugira ngo abe nka runaka. Kandi nta kindi kintu bivaho Janvier, biva ku kubona runaka ngo nshaka kuba nka runaka. Ariko icyo nakibwira abakobwa, mwanyuzwe nuko Imana yabaremye. Niba uri ikidumbari ukumva ko utari ikidumbari ahubwo uri ikibacu. Niba ufite ibinyenyanza wakinywereye amazi ashyushye n'akadimo ikagenda igabanuka gake utagiye kwibagisha. Ariko waruzi yuko hari abantu bakizwa n'imibiri yabo Imana yabaremanye cyane. Hamwe nko muri sinema hari umuntu ushobora gukastingira kubera ko ateye nabi cyane, ukavuga ati nshaka umugore umeze ukuntu akaba aribwo abona akazi gusa bikanamubeshaho. Yego, kuba Imana yarakuremye ngenda abantu bazajya bakona akavuga ati kiriya kigabo ni kibi, ibyo ubwabyo bikaguhindura umukire. Ndabyibakena kasa mwango rero na Jean Paul sha ngo mushanga kunkoresha ngo filime ngigaragaza ngo inkomoko ya muntu, ngo nzatangira ndi inguge kugenda umuntu. Icyo nzi cyo hari abantu turi no kwa Jean Paul n'ubundi kwa Jean Paul cyo muri WhatsApp pub hano ku Kitabi hejuru kabisa, uzamuka hejuru ahitwa kwa Rafiki, santire kwa Rafiki. Kwa Rafiki hano santire bita kwa Rafiki, hano ku ino santire hano bita kwa Rafiki. Ari ryari kintu ari cyapa cyanditseho Rafiki, hano bita kwa Rafiki. Na hano ushobora kuza ukabona ibyo kurya bigiye bitandukanye, ibyo kunywa, ukaba watanga komande bakagukorera inkoko, urukwavu, yabanye n'inkoko nziza, nabonye inkoko zabo zifata ihene imeze neza iryoshye, ibyo kurya bigiye bitandukanye, komande inkoko yo mu muceri, ibintu byose barabikora. Ikintu cyantunguye zingaro y'5. Wabonye zingaro y'5 bro ukuntu ingana? Niyo hantu honyine hari ibyo kurya ku mafaranga make. Yego, mu misi mike ishize Bwana Hiro ubwo twari mu cyumweru cyo kwibuka inzirakarengane z'abatutsi za Jenoside, ubwo madamu wawe yatanze ikiganiro ku Isim TV avuga ubuhamenya n'amateka ye we, ariko ubuzima bubi yanyuzemo ahahise n'ubwo akirimo ndetse n'abavandimwe be uyu munsi kandi kubw'ubupfubyi. Ndabyibuka
waramupostingaga nawe inshuro zirenze uvuga ati komera ihangane kuko kuba imfubyi n'ibindi bigiye bitandukanye. Kimwe mu bintu yavuze byankoze ku mutima bigatuma nifuza kuganira nawe ho gatoya kuri ibyo bintu, yavuze ati hari igihe ibikomere byanjye na bene wacu bijya bigeraho bikagira n'ingaruka ku mugabo wanjye. Sometimes nkumva nakwahukana nkagenda kandi afite naho ndi bujye, ati njya mu cyumba nkikingirana. Mbere na mbere wabashije gute kuvuga uti reka mbane n'uyu muntu w'umunyabikomere mbizi ko yakomeretse, kandi abantu benshi bifuza ibyishimo mu muntu ufite ibyishimo. Hari n'abavuga yuko buriya umuntu atajya atanga icyo afite, udafite ibyishimo ataguha ibyishimo. Wowe ko wari ubizi wafashe initiative gute yo kuvuga ngo reka mbane n'uyu muntu umeze uko nuko? Icyo navuga wenda nuko akenshi iyo ugiye kubana n'umuntu ntabwo uba umuzi wese, atangira kugenda akubwira utuntu dukeya. Nibyo. Urumva kugira ngo menye yuko ari imfubyi ya jenoside nta gihe kinini gishize, kinini cyane, navuga ngo kinini. Bivuze ngo namenye ko ari imfubyi ya jenoside tumaranye nk'umwaka tubana, nibwo nabimenye ari mu cyunamo. Ubundi akenshi nari nzi ko ari imfubyi, nyine ni umwana w'imfubyi wabayeho mu buzima bw'ubupfubyi, kandi jyewe uburyo nari mezemo nanakubwiza n'ukuri, njyewe nyiri mutoya kwa kundi uba uri umusore ushaka kuvuga uti nzashaka umugore gutya na gutya, numvaga ko ngomba kuzashaka umugore w'imfubyi. Kubera igihiro? Impamvu twebwe muri Islam akenshi dukunda kwigishwa cyane kugira neza imfubyi. No mu mateka y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abagore yagiye ashaka yabashakaga kubera impamvu. Yashatse abagore benshi, yego, ariko abagore yagiye ashaka nyuma y'umugore we wa mbere abenshi yagiye abashaka kubera impamvu y'ubupfakazi, impamvu y'ubupfubyi. Nuvuga ngo yashakaga umugore kubera impuhwe. Numva ko ngereho mu buzima bwanjye ninshaka umugore ngirira impuhwe, nkamushaka kubera impuhwe, aribyo bizatuma turambana, kandi nkumva ko kumushaka ari ukumugirira neza. Bizanandinda kumubangamira, ku buryo ninzajya ngira n'akadefo runaka nzana ku mugore wanjye, ntazajya nitwaza ngo iki cyana n'ubundi gifite ababyeyi ngo ajya kwanyokosha. Yego. Numva ko ngomba gushaka umugore w'imfubyi ndi bugirire neza, kandi kubana nawe bigatuma nibombarika. Ikindi kandi 80% pe, uretse umuntu utazi uwo ari we, abana b'imfubyi baba baritwaye neza kuko baba bazi ubuzima barimo. Abenshi niko baba bameze. Iyo ubonye rero umwana nk'uwo nguwo wihutira kumushyira mu rugo n'ubundi. Yego, icyo nicyo cyabiguteye? Icyo nicyo cyatumye mushaka. Noneho mu bijyanye no kubana nawe rero nkavuga ngo tubana gute, nabimenye gute? Urumva mu bintu bitatu ushobora kubakiraho urugo rwawe rugakomera, no kuzirikana amateka y'umuntu mubana, background, nawe akazirikana background yawe. Buri iyo maze kumenya ko mu buzima bwawe hari ibikomere wahuye nabyo, ngerageza kurwana no kwirinda kutagukomeretsa bwa kabiri. Iyo nzi ko mu mateka yawe nta rukundo rwa mama wigeze ubona, utigeze ubona mama wawe akugirira impuhwe, warabayeho abantu bakureze bagutoteza, bagukubita, bagira gute, ibyo bintu ndabizirikana. Nkamenya ko niba tugiye kubyarana umwana dushobora kumubyarana ariko ukamurerana ibikomere, mu gihe njyewe ngiye kumurerana wa mutima w'uko nabashije kugira amahirwe yo gukurana n'ababyeyi banjye. Nibyo. Icyo gihe menya ngo ese niba umwana akosheje ngenda muyobora nte, waramuyobora ati. Urumva hari igihe we amuyobora muri ya jare y'ibikomere, gukubita umwana, kubwira umwana nabi, mbese bigendanye n'ibikomere afite. Nibyo. Noneho iyo uri umugabo utabashe gusobanukirwa icyo kintu, utangira kumubwira ngo ariko ubundi ugira ubwenge, uri igicucu. Janvier, niba hari ikintu cya mbere kiba ushobora kubwira umugore bikamubabaza byiteka ryose,
ni ukubwira umugore wawe ko nta bwenge agira. nibyo. aho kugira ngo ubwire umugore wawe ko nta bwenge agira, wahera mu gitondo umukubita ukamara umwaka wose umukubita, wamwicisha inzara ariko ntumubwire ko nta bwenge agira. nibyo. kuko iyo umubwiye ko nta bwenge agira umutesha agaciro, bya bindi byose akora byose abikora yumva ko nta kintu na kimwe azigera akora ngo ubone ko kiri mu bwenge. urumva rero iyo umugore nk'ungu afite ibikomere nk'ibyo ngibyo, hari utuntu twinshi tuba tutagenda neza mu rugo. iyo wamaze kubimenya rero wirinda kuzanamo ka kantu ka ubundi ugira ubwenge, ubundi ugira ubwenge, reba nk'ibintu uba ukoze ariko ubundi uri igicucu cyangwa uba muzima. ibyo bintu iyo wamaze kubimenya rero, wamaze kumenya ibikomere, urabyihanganira kumva ko ari ibintu nyine bigomba kubaho. ikindi kandi jyewe muri jyewe niko kamere, muri kamere yanjye jyewe nta kugira ngo uzabone hari umuntu twagiranye ibibazo kugira ngo ngira impuhwe, niko nimereye nyine, nuko nyine Imana yandemye. kandi ikindi cya kabiri ngira n'umutima wo kwihangana kubera yuko ni ibintu natojwe n'umubyeyi wanjye. kandi buriya rega akenshi buryo uko umuntu abayeho bituruka mu rugo, ni ya mateka nyine n'ubundi. yigeze afuhira mama wa nshuro zirenze imwe, yabigarutseho. yigeze afuhira mama wa nshuro zirenze imwe, akabona uri umutesi kubugiranye kuko akabona nta n'urukundo nta yarabisobanuye. icyo gihe twaraga gute? byagiye bibaho. buriya ntabwo abantu benshi babizi, ariko nibyo bintu bya mbere bibaho bigora. iyo aza kuba imfubyi idafite ibikomere ntacyo byari kumutwara. yari kumva mama ni nyirabukwe, cyane ko nyirabukwe anamukunda bya hatari, akumva ko ni ibyo nyine nabaye imfubyi, ariko nanjye nigeze kugiraho mama. nta bintu bya hatari. ariko noneho kuba yarakuze ntawe yabonye, ngo urumva mama we yapfuye afite imyaka 6. urumva nubwo yari afite imyaka 6 mu by'ukuri yari ageze hahandi akeneye umubyeyi. kandi njyewe nsigaranye mama wenyine. kuba ari we wenyine nsigaranye rero bituma numva nawe mugirira impuhwe, nkagerageza kumwitaho cyane bishoboka. ibyo rero byagiye bibaho, akamufuhira nyine, kuko mama wanjye mwita mama. rimwe na rimwe nkashyiramo na ka kantu ko gutuma yishima, nkamuhamagara ngo mama yego, bikamubangamira rero, akumva biramubangamiye. ariko hari n'igihe nabikoraga kugira ngo byibura arebe ko kugira umubyeyi ugukunda kandi witaho nawe abikeneye. kandi uwo mubyeyi namushatse kugira ngo amubere uwe, ariko kuri we byaramugoye, ntabwo byakunze, ntabwo byigeze, wumve ko bitigeze bikunda. yego. bavuga ko kominikasiyo nini cyane hagati y'umuhungu na nyina yangiza umubano wo mu rugo. urwo rukundo ufitiye nyoko unagaragariza umugore wawe yuko rufitiye nyoko, ntushobora kuzaguteranya na madamu wawe bitewe n'uko azabona ko wita cyane kuri nyina, kuri nyoko, kuri mama. nageze aho ngaho ndabigabanya. rimwe na rimwe nkaba nanamuvugisha tutari kumwe, naba ngiye guhamagara mama nkajya ku ruhande ntanabyumve, ariko akagira amahoro. byaba ngombwa nkajya gusura mama ntabimubwiye. mu gihe najyagayo nkafata agafoto, noneho nkajyayo singiye n'ifoto mfata, ntanamenye ko nanagiyeyo. kubera iki? kubera ko bituma hari ibintu byinshi atekereza cyane. urumva nagerageje kubahuza baba inshuti, amwiyumvemo nk'umubyeyi, amuhamagare mama, yumve nyine ko nta kibazo gihari. ariko mbona ibikomere bye birenze kwakira ibyo bintu, biba ngombwa ko ntangira kugenda mbitwara gake. gusa mfite icyizere ko bizakira. hari igihe kimwe mu by'ukuri azamujya imbere akavuga ati nibyo koko abantu barabimbwiye, kandi koko ndi kubibona, ntiwasimbura mama, ariko noneho ndabyemeye, uri mama. yego. umutima we wabohotse, kuko ni ibikomere biba biri kubitera. iyo ibikomere rero byatangiye kugabanuka cyangwa byakize, atangira kumva ko ari mama we, kandi bigakunda. yego. yavuze ko hari igihe bijya bimurenga akahukana, ubwo kwahukanira mu cyumba akikingira na karire. icyo gihe tuba victim y'ibyabaye kandi utagizemo
uruhare. Ntabwo wigeze ugera aho wicuza impamvu wahisemo we, kuko iyo situation itari nziza arimo ikugiraho ingaruka nkawe nk'umugabo? nkimara kumenya ko afite ibyo bikomere, kuko maze kumenya ko ari imfubyi ya jenoside anabinkorera bwa mbere, twaricaye tubiganiraho, ahubwo natangiye kwiga kubana nabyo, aho kugira ngo numve yuko nicuza impamvu nabikoze, kuko nari mbizi neza ko umugore ngiye gushaka ari imfubyi. Urumva rero nagombaga no kwakira, none se ko ariyo neza yatumye mushaka, impamvu yatumye mushaka ni ukumugirira neza, none se nari kwicuza kumushaka gute kandi aribyo byatumye mushaka? Ntabwo nagombaga kwicuza, ahubwo natangiye kwiga kubana n'ibyo bikomere bye, kandi ni urugamba rukomeye, nta nubwo biranarangira, n'ubu ndacyabirimo. Yego, niba hari ikintu kibaho, abagabo benshi bafite abagore b'imfubyi ibyo bintu barabizi, niba hari ikintu kibaho cyoroshye muri iyi si, ni ukubana n'umugore w'imfubyi. Nicyo kintu cya mbere kibaho. Cyangwa n'ukuntu mahitamo afite n'ubundi oya, arafatiranwa. Ntabwo afatiranwa, ahubwo iyo ubana n'umuntu ukunda ukabana n'umugore w'imfubyi, ukavuga uti uyu mugore wanjye uretse kuba mukunda gusa ahindutse nk'umwana wanjye, ni ukuvuga ngo ugiye kumubera umugabo, umubere papa, umubere na mama, turi kugendana. Hari igihe kigera kubera bwa buzima waciyemo ukiyambura umwambaro wo kuba umugabo ukaba papa, nibyo ukavuga uti noneho situwasiyo yarimo uyu munsi afite ibikomere, yagiye mu cyumba yifungiranye, ubu noneho ntabwo iby'umugabo ntabihari, kuko nihazamo iby'umugabo hasi birahaguruka, uraza kwifuza nk'umugabo, noneho uhinduke papa. Ujye ku muryango mubwira uti mwana wanjye bimeze bite, niyo uri kugana nawe mutangira kuganira nka papa, noneho ukamubwira uti ariko se ufite ikihe kibazo, ndi umubyeyi ndahari, ni iki wamburanye? Agatangira kumva koko uri umugabo wari kuri na papa we, ukaza no kugera noneho ugahinduka na mama, nabyo ukabikora, ukaba byose kuri we. Rero iyo uzi ko washatse umugore udafite ababyeyi, ntuzirikane ko ugomba kugeraho ukaba na papa ukaba na mama, ukumva ko ahubwo ugomba guhora uri umugabo, kubana nawe birakunanira. Yego. Ikibazo nyuma kuri iyo ngingo, ubanye gute na baramu bawe nabo b'abanyabikomere? Janvier nakubeshye, inyuma y'iriya nkuru, yego, nibwo nabashije guhura nabo. Nyuma y'uko ejo bundi nibwo wahuye na baramu bawe? Tumaranye imyaka hafi 5 nibwo nahuye nabo. Nta muramu n'umwe wari uzi? Ntawe narinzi. Byatewe n'iki? Atari ubushake bwanjye, ahubwo ari ubushake bwe. Kamubwira ariko cyewe numva ufite basaza bawe, ariko se basaza bawe babahe ko najya numva byibura munavugana, numve baguhamagara cyane bigena gutya na gutya. Akambwira ati papa gani basaza banjye bihorere, barananiye kuva na kera, bihorere barananiye, bahindutse abasinzi, n'abasinzi barangaho bagutesha umutwe ahubwo ukumirwa. Yego. Nk'umwana w'imfubyi yumvaga yuko kumpuzana basaza be badafite ikintu bamumariye bamumarira mu buzima bwe, badafite n'inama n'imwe bamugira, bishobora kuzatuma asenya urugo rwe. Yego. We agenda birinda. Yego arambwira ati ndabafite, kandi nabwo Janvier mubwiye ukuntu yagiye abimbwira ibyo bintu biratangaje pe. Yatangiye ambwira ko afite umwe, ejo havuka undi, hashize iminsi atari ko buriya ni 3. Yego. None se twabareba gute? Bihorere, kumbi amishaka impamvu bameze gutyo, nabo bafite ibikomere. Ikintu cyabivumbuye rero kigatuma ibintu byose biturika, bikanambera n'amahirwe yo guhura nabo. Umwe yararwaye arembera mu nzu, baramuhamagara kuri telefone, barambwira ati muri bimeze bite? Atari ko buriya hano hari musaza wawe, none ashaka gusohoka ngo ajye kuvugira hanze. Uri kubyumva? Kumbi ni kwa kundi uvuga uti mfite musaza wanjye
antesha umutwe, nkohereza n'ibyo 2, nkohereza n'ibyo 5 bitewe n'ikibazo afite, ariko ntago ndi bujye kubishyiramo umugabo, kubera ko ninjya kubishyiramo umugabo ashobora kuza kubibona nabi. Atangira kujya bimpisha muri ubwo buryo. Rero umuvandimwe aza kurwara araremba, urumva yari amaze iminsi nta n'ahantu ho kuba ntaki, baramuhamagara baramubwira bati umusaza wawe yararwaye yararembye, yari amaze iminsi arara no mu bigori, urumva ashaka kuba yarananyagiriwemo yinywereye n'ako gacupa malariya ikamutitiza ikamunyweza, n'ubwo buzima buba arimo bwo kutagira haba, ariko hari umuntu wamugiriye neza, namuhaye ahantu ari kuba, ariko amerewe nabi, ngwino umurebe. Biba ngombwa yuko ava mu rugo ajya kumureba. Agiye kumureba rero, kumbwira yuko agiye kureba musaza w'urwaye, nibwo bwa mbere yari avuye mu rugo agiye kureba musaza we. Ubundi yajyagayo buturi yitsimbye nyine, kugira ngo ntago yashakaga kunshyira mu bibazo. Yarabizi we, yarazi yuko iwabo hari ibibazo byinshi, yarazi yuko afite ibintu byinshi biri inyuma ye, ariko ibyo bintu afite adashaka kubinjyanamo, kuko ibyo bintu ushobora kubijyamo aho kugira ngo ahubwo bimwubakire urugo, bikaba byajagaraza urugo rwe. Yego. Amaze kuvayo rero nibwo yaje arambwira ati bimeze gutya na gutya, musaza wanjye ararwaye gutya na gutya, urumva. Nambwira ati ubu ngubu hari amafaranga nanagujije umuntu kugira ngo njye kumuvuza muri prive, nta mituweli ntaki, ugomba kuyanyishyurira uwo muntu $1 kuyanyaka. Aho rero niho byahise bitangira. Namubwira nari ku mundi mbwira ubundi nibwo nahise mera nkaho noneho nanjye nkangutse. Ndambwira ubundi mbwira ubundi basaza bawe vipi meze bite mbwira. Aromoka arambwira ati basaza banjye gutya na gutya, mama yapfuye meze ukuntu. Nibwo noneho yatangiye kumbwira inkuru iri kuri basaza, ariko iye noneho yari yarayimbwiye, ariko amisha ibya basaza be. Atangira kumbwira impamvu bafite ibyo bikomere, impamvu babayeho gutyo, ambwira ibintu byinshi birebire, njya ngo yanabisobanuye muri cya kiganiro yakoreye kwa Sabe by'uburyo hari imitungo iwabo bari bafite bagiye babatwara. Ni abana bari babayeho neza mbere ya Jenoside, na nyuma yaho gato ya mama wagihari, n'abana bari babayeho neza. Mama wabo yari afite amafaranga pe, ari abana babayeho neza kabisa. Amaze kugenda rero, kubera n'ibikomere n'iki, nibo bari bakuru, bananirwa no kumanaginga n'utwo duke basigiye, ubuzima bwabo burangirika. Urumva rero nahise mbona ko nta kindi kintu gikenewe, ni ugukurikirana ubuzima bwabo de face, bakabanza bakagira ikintu runaka bakabona nyine ko bari kumwe n'abantu banafite abantu. Ariko nta kindi kintu nahise nkora. Navuze ni rero wowe, amaze kuntekerereza iyo nkuru y'ukuntu bagiye babatwara imitungo iwabo n'iki, namubwiye ni wowe, ndumva inkuru yawe irakomeye, kandi inkuru yawe ni ubuhamya. Kintu utanga ubuhamya bw'umuntu hari igihe buhindura amateka. Hari abantu bazi mama wawe babanye nawe, bashobora kukubona mu kiganiro bakavuga bati uri umwana wa runaka, n'ukuntu runaka yatugiriye neza, gute mumeze mutyo kandi duhari. Bakaba babegera mu gihe batari bazi ubuzima mubayemo. Genda ukore ikiganiro, uvuge ubuhamya bwawe, urumva, cyane ko yaranabyifuzaga n'ubundi kubikora. Noneho uvuge urumva icy'ingenzi buriya cyanatumye anajya no kwa Sabe, ubwo arabyo bwo kugira ngo akorere ubuvugizi bwo kugira ngo byibura arebe ko iyo mitungo y'iwabo yazagaruka. Urumva twe ntabwo twari tuzi ibyo ari byo, kugera kwa Sabe byatumye ari ibintu byinshi amenya. Nicyo nakakubaza, byatanze umusaruro? Byatanze umusaruro mu buhe buryo? Kubera ko yabonye abantu bamufasha, bamushyigikira, kuko uyu munsi yagize abantu bamuhamagara, mugati humura turi kumwe, abavandimwe bawe tugomba kubakurikirana tukabafasha, ubuzima bwabo bugahinduka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Yego, ikindi yagiye yabonyemo n'umwavoka wemeye kumufasha kugira ngo bakurikirane ibyo bintu by'iwabo. Urumva yagiye agiramo amahirwe menshi agiye atandukanye. Yego, nubwo urugamba aribwo ruba rutangiye, ariko icyizere kirahari ko bizahinduka. Yego, tatira umusozo w'ikiganiro, niki wababwira abasore batekereza ko gushaka
umukobwa ukennye uba wirahuriyeho umuruho kuko nawe aragukenesha n'umuryango ukagukenesha wabo. stupid nicyo cya mbere. Umugisha w'umuntu yego uva ahantu atazi. Aramutse amenye ko abakire bose tubona muri iyi si bafite amafaranga bahoze ari abakene, yatekereza. Kugira ngo umuntu ave mu bukene ahinduke umukire nuko ari umugisha w'Imana, kandi ntabwo twese dukirira rimwe. Uyu munsi urakira, ngiye nkakomeza nkakena. Ejo Imana yagutwaye mu modoka, ejo ikantwara mu ndege, nkanakunyuraho rwose, nkagupepera ukavuga hiro unciye uragiye. Nuko biba bimeze. Icyo Imana yavuze ku muntu rero ntabwo uba ukizi. Bivuze ngo wowe umugore ugiye gushaka ni umukene ariko ntabwo uzi umugisha afite. Hari igihe uwo mukene ugiye gushaka yaba ariho umugisha wawe uri. Uwo mukene ugiye gushaka akaba ari uzaguhindura umukire utabizi. Turi kugendana. Ubu se tuza abagabo, ubu se ni abagabo benshi uzi bakijwe n'abagore babo cyane. Ukumva ngo ni igikomerezwa n'umugabo w'umukire, ariko wajya kumva mu mateka bakajya bakubwira ngo sha ngo ari amafaranga afite ngo nawe umugore. Abo bitaga Zahirakiza. Zahirakiza. Yego. Ntabwo tubyinjiramo. Yego. N'uyu motipe witabye Imana mu bihe byashize bitaga Emi, wari ufite akabari ndamubona Musanze. Bajyaga bavuga ko amafaranga afite ari ay'umugore. Urumva rero abagore ni abanyabwenge. Hari igihe ushaka umugore ari umukene ariko kubera ko afite umugisha w'Imana umugore wawe akaba ari ugukiza. Nibyo. Gushaka rero ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari iki. Gushaka icya mbere ni ukumva yuko umugore ugiye gushaka umuhawe n'Imana, kandi umugore ugiye gushaka ni umugore. Yego. Ntabwo ari we wenyine uri ku isi. Oya, isi yuzuye abagore. Ugiye gushakamo umugore umwe. Kugira ngo ushake rero wakombye kujya ureba ngo umugore ngiye gushaka arambanira neza, ntabwo ari ikirara. Ntabwo erega uko yaba ameze kose Imana yamuguhaye kandi ari umugisha kuri wowe, arahinduka bigakunda. Gusa tugarutse kuri iyo jare y'ubukene, nuko buriya abaga bari bazi yuko abakene aribo bantu ba mbere Imana ikunda kurusha abandi. Aya twajya twishakira abakene. Aya Imana ikunda abakene gute sikagukenesha kandi gukunda? Kurukunda tumuntu akena ntago rubaho. Usika aribo bantu ba mbere yumva. Ikanabasubiza cyane, irabasubiza bagakomeza bagakena cyane, ugakomeza ugakena, ugategereza isaha yawe ugategereza isaha yawe. Ubundi Jean reka nkubwire ikintu kimwe. Ari umuntu ngiye kubaza ibibazo bibiri. Yego. Ari umukire wabonye ubukire avanye iwabo mu muryango. Yego. N'umukire wavanye ubukire hasi muri bwa bukene. Ninde mukire ubaho neza kurusha undi? Umukire wavuye hasi. Atinya gusubira aho yavuye. Wa wundi wari ibiryo byo mu idere. Wa wundi warwaye amavunja akarwara imyate. Wa wundi wakoraga urugendo rw'ibirometero 10 arasigasira akagira n'ubugugu. Uwo nguwo niyo nshaka kubwira, agira ubugugu. Ntabwo ari bose. Ubugugu ubwo ni kamere. Umunyabugugu. Oya, ubugugu ni kamere. Agira n'ubwo bwo kuzasubira aho yavuye, ndabyemera. Ndanakubwiza ukuri kw'Imana ko abakire benshi babayeho nabi, nibo bakire b'abanyabuntu babaho. Aya nibo bakire b'abanyabuntu babaho. Cyane ko utarahura n'inkirabuheresha. Nakubwiye ngo iyo ni kamere. Kubaho neza ndi kukubwira se urashaka uri kubyibyo bintu. Ntago ndi kubyumva. Wari wabona umuntu baha ibiryo ku isahane ashonje? Yego. Burya biryamo ujye ubibona. Noneho bihereza umuntu ubuntu ubonye ibiryo, apana gusonza byo gusonza mu nda. Umuntu ibyo kurya
avuga ati ibi biryo byibura mbashije kurya uyu munsi nari maze amezi 5 ntabirya. Abyatakana peti. Abyatakana peti. Abyatakana peti. Biranamuryohera kurenza wa wundi arashonje ariko asanzwe abirya. Turi kugendana? Yego. None se urumva abo bantu baryoherwa ubwo buzima kimwe? Ntabwo bishoboka. Umukire wari indushyi arenjoyinga. Umva nkubwire. Umukire wakiza afite amafaranga avanye iwabo, ibibazo byose ahuye nabyo biramucarenjinga. Ariko umukire wabayeho mu bukene nta kintu na kimwe kimubaho atakizi. Atinya gusubira aho yavuye. Aravuga ati asubirayo shanda hazi. Ariko wa wundi wakuze ari mu bifaranga by'iwabo, uzanabirebe neza akenshi iyo bakenye barasara. Right. Ariko wakize yari umukire, wakize yari umukene niyasubiye inyuma, arakomeza agahagarara akavuga ati ewana n'ubundi nzongera nzamuke. Ariko wa wundi wakiza bikuye iwabo akabona ibifaranga, akaba mu buzima bwa danje, amafaranga akayafata nabi, agakena, ahita asara kuko agiye mu buzima buryana kandi atigeze abambo. Yego. Right. Ubwo nsorejanga ikiganiro ariko ku busabe bumwe gira jambo mbwirira Sheri Roza, mwabanye munabana muri ibyo bihe bitoroshye hiro. Ubundi nsoze ikiganiro. Ntabwo umugore wanjye namubwira ijambo rimwe. Ndamukunda, ibyiza biri imbere, amateka azahinduka, nahumure, twarazutse. Igihugu ni icyacu uyu munsi nk'abanyarwanda. Ntabwo jenoside yateye ibikomere we gusa, ntabwo jenoside ntabwo yateye ibikomere abayikorewe, burana bayikoze nabo yabateye ibikomere kuko abana babo babyawe nabo bakoze jenoside, nabo baba bafite ibikomere byo kugira umubyeyi mubi, kwitwa umwana w'umwicanyi n'ibindi. Ibyo byose ni ibikomere. Bivuze ngo rero ntabwo akwiye guheranwa n'agahinda. Icyo Imana yamuvuzeho isaha nigera kizaba. Yego. Nahanze ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi, nshimira cyane Hiro. Ubwo Imana idushoboza n'ubutatsongera tuganire n'uyu mugabo w'umunyabitekerezo byagutse. Wanyemereraga kuko nizere ko ngiye kukarya ko muri WhatsApp, kuko umuntu yagahekeye Kanyarwanda kameze neza. Ndacya gitako kireshya gutya. Jean Paul kirayo iyo nkoko waretse bakanza bagakatinga se kugira ngo saba ari byo.